ariko muri urwego turimo muri iki gicaniro nagira icyo mbivuga nkurikije imigambi nabonye. Hari umuntu mugenzi wanjye bamwe muri mwe bazi bitwa Ntabanayinosa uba hariya muri Zanzibar aherutse gutembera n'Umudage bakorana bacira urenge basanga aho interahamwe ziri iyo bigeze nijoro ngo ziratarama zikabyina zizi ko zatsinze. Bati hari abantu bari kutwica turabatanga turabica turababa uko ni ugutsinda kwa mbere. Bati hari abandi bintu bari kuva hanze bakaza bakabahora bakatumara none twarabacitse uko ni ugutsinda kwa kabiri. Bati naho turahana ibyo tubabaye amahanga nuko bari nimugoroba bakaduhuje bakumva ko batsinze. Twebwe rero turiba twese twaratsinze cyangwa twatsinze. Iyo tuvuga ngo twaratsinze ngo tujyeho twiryamire tumere nk'Hannibal twajyaga twiga mu mateka tuzi ko yatsinze Abaromani akabayobora hanyuma akajya danka kuri Satani n'intare n'ibisi tubaye nk'uko ntitwaba twaratsinze. Ariko rero tutagiye tuvuga tuti ko hari imitego hari izi mbogamizi tubona imbere n'imbogamizi n'iki ntacyo twazageraho ngira ngo mutekereze ku gicaniro mwabihereye ko mwari mufite umwanya wo kwitekereza n'umwanya wo kwiha ukagikoreraho kuri iyo n'insinzi ikomeye cyane. Tureke kuryama sinzire bavuga ko bandi bari naho ubundi ntitwaba twaratsinze bigenze bityo nacyo twatsinze na gitoya. Ariko byongeye kuba twicaye tukaba dufite ikintu nk'iki kizadufasha gutsinda ko nta gutsinda rimwe rizima ngo narinzi ibyo n'ibisanzwe. Ubwo ntabwo twatsinze ni mucya kuko noneho tunageze ya nsinzi yacu tuzabivuga hari ikindi gihe ibi bikorwa hari icyo bisanze ni bwo tuzashobora kugera.